Muzi akandi kavidewo abantu bajya barishyiramo indirimbo ngo do umva ukuntu bemeye kurushinga. Umugabo n'umugore barwana inkundura mu rugo, baterura imbaho, bakubita, bagira bate. Ariko hariya harimo n'ikosa, umwana wabo nabonye nawe ari gufasha nyina gukubita se, biriya bintu. Buriya yarabonaga muri iyi se yari yaramujengereje. None se nta bandi bantu muzi umugabo akaba, barahari benshi, umugabo ugasanga yakubise umugore yaramujujubije, umwana w'umusore yamara gukura yaza agasanga ise yatatse nyina, agashaka ikibano nawe agakubita se. Ese turankubita ati ahubwo uzongera gukora kuri mama nkwice. Noneho ubuze wa musaza ikintu asigara akora, asigara atongana, akajya atokata isikofi ya wa mugore we agatongana. Ariko atarambura ubusa. Atakoraho. Kubera ko avuga ati kiriya gihungu nabyaye kizanyica, cyana cy'imbwa cya nyina. Ibintu biracyabahora. Mu cyaro, abadukurikiye batubwiye niba mu cyaro batazi umugabo ukubita umugore akazamukurwaho n'abana. Umwana aza gutabara. Nk'ubushize hariho nk'abasaza tubona, ukabona asaziye mu nzu wenyine, yanze akavuga ngo baramujujubije, abana be ngo na nyina baramujujubije, ariko wajya kure ugasanga mu myaka ye y'ubuto yari yarajujubije umugore n'abana. Bamara gukura rero bakavuga ati muze noneho ubwo imisokoro yikura mu magufwa, reka natwe tukwereke. Bakamuniga, bakajugunya. Ese bariya barwaniraga he? Nadia yakubitiraga he uriya mugabo we w'indaya? Ariko ngo indaya yamucitse asigarana perruque ya misatsi bambara. Ntabwo ari Nadia gaye, ni Shadia. Shadia, mbese nibyo ese ariko Imana y'u Rwanda igira amaboko, nari ndimo nibaza. Uriya Shadi. mugabo rero niba yarafanaga PSG akishima akarenza urugero, ntabwo yagombaga guhanirwa mu muhanda. Ikibazo nagize ni iki: Shadiya, niba ari Shadiya, buriya iyo afatanye uriya musatsi yasigaranye, inkuru ibisite. Inkuru. Iyo afatanye iri Biba kusa. byafashije umugabo gucika. Hanyuma uwo bafashe, umugore. Uwo bafashe, umwe muri bo yari burume undi ugutwi cyangwa se akamuruma umunwa cyangwa izuru, icyo cyari bubi. Gusa Gusa nyine. urumva nta mahoro yari kubaho. None se uriya mugabo we ko wumva ngo yanyoye agacupa, wenza akajya kuri uwo Nadiya wundi, Shadiya akabaraje, wagira ngo we Shadiya yabigenza ate? None se hari ubwo yari ayigumishijeyo? Ariko abagore nabo.